Naendo mbwira abantu bacu muri leta n'abandi narebaga babisubiza nge nta nubwo nigize mbisubiza cyangwa mbivugaho ubu nibwo bwa mbere bivuze ariko nkabona n'abantu bacu bamwe ba oya ntabwo ari twe twabikoze bahakana nibyo ntabwo ari mu mabikoze ariko ubuge ikibazo cyanjye ahubwo mwari mukwiye kuba mubikora ahubwo ntabwo nge nta politeness mfite kuri ibyo ngibyo nta diplomasi nta ahubwo ikitangaza ni ukuba mutabikora ni ukuba abantu bashobora kugambana kagambanira igihugu cyabagize icyo baje kwiratisha bari cyo all those fellows would have been nothing iyo bitaba iki gihugu cyitaba uru Rwanda rwabagize icyo bira u Rwanda rwabagize icyo baje gutuka to abuse je nasinyiye guhangana muri ubwo niba ari ikosa mwakoze muzaryishutse ariko aho mwagiye kungirira umuyobozi wanyu mukanshyira hariya muri stade mukandahiza buriya mwandahizaga ngo mpangane mbahanganire nubwo bivuze ngo buri wese afite uruhare rwe buri wese afite inshingano ye kuri ibyo ngibyo mu buryo butandukanye ubwo ari bwo bwose the cost on the part of anybody who wants to destabilize our security the cost is going to be very high whether aragira ati tuzakora ibishoboka byose kugira ngo duhangane n'abashaka kuduhungabanyiriza umutekano bizaduhenda yego ku buryo tuzakoresha kugira ngo twizere ko dufite umutekano ariko nabo byifuza kuwuhungabanya bizabahenda cyane murabizi kandi ko ibyo mvuga nkomeje abo bihishe inyuma y'ibyo ntazi bashyigikiwe kandi bagashimagizwa n'abantu bo hanze ntabwo bashobora kuba hano ngo bishimire umutekano twagezeho hamenetse amaraso hanyuma ngo batunyire inyuma bakomeze gukina imikino nk'iyi bagiye muri gereza bavamo tubagirira imbabazi hanyuma bakongera tuzabashyira mu mwanya ubakwiye ntabwo wavuga kubana guhahirana ibyo muhuriyeho ngo nibirangira aho umunyarwanda agiye bamuhige kubera ko ari umunyarwanda ntabwo ari byo ntabwo ari imibanire myiza kandi n'ababikora birirwa bigisha regional integration bayifitemo ubumenyi baranayigisha ariko iyo bigeze mu bikorwa bikaba ibindi ntabwo wavuga ngo duhahirane tugendererane nibwo buryo bwa integration ariko uje iwawe umutera ikibazo abantu bazahahirana bate se batagenderana abantu bahahirana bate uwambutse umupaka afatwa agafunga cyangwa akazimira ntibamenye aho yarengeye muri regional integration uko bamwe bayumva igomba kuba ibabereye bikagarukiraho regional integration abayivuga bafite icyo bayishakamo ariko ntibifuze ko kigera ku bandi bakwiye kuba bafatanyije muri iyo regional integration ntabwo byakunda ariko ibyo ni uguhozaho ibiganiro ni uguhozaho buri umwe kwereka undi akavuga ati ariko ibyo uvuga n'ibyo ukora ntabwo bihuye twese tugomba kuba tuvuga rumwe tugomba kuba tunakora bimwe ntabwo tuzarambirwa rero guhora tubwira ari abaturanyi cyane cyane ubu ikibazo ni uko biri no mu baturanyi kurusha mu batatwegereye tuzakomeza gushaka ko twakorana rero n'abo bigisha regional integration ariko ntibayishyire mu bikorwa turifuza ko twafatanya kuyishyira mu bikorwa mbibutse inshingano nini dufite zo kubaka igihugu cyacu zo kugikomeza zo kugishyira hamwe inshingano zo gukorana n'abo duturanye mu karere niyo bakubera imbogamizi wo gukomeza ugerageza dukomeze tugerageze ntabwo iyo ukomeje ukagerageza ku muturanyi mubi
bikomeza kukubera mubi, amaherezo niwe bigaruka, ntabwo ari wowe wagerageje. Ariko kubona institution nk'iriya yitwa ngo ikorera ku isi hose kandi ikorera ahantu ubundi bakwiye kuba bumva agaciro k'abantu, bagahitamo gukorera u Rwanda ibinyuranye n'ibyo batubwira ubundi bahagarariye babereyeho, igahitamo Rwanda, igahitamo abayobozi b'u Rwanda, gusa ibyo gusa ku buryo igera naho ihakana ko rekareka genocide, kandi ubwabo bavuze banakurikiye kuva yaba kugeza uyu munsi aho batubwira ibindi bitandukanye, gusebya ikagera naho igera ku Abanyarwanda ikabagira ubusa u Rwanda, noneho bikava no ku muyobozi w'u Rwanda. Ntabwo BBC ishobora gufata documentary nk'iriya, ishobora kubikora ku byabaye muri za Bosnia n'ahandi, ishobora kubikora ngo ifate Holocaust iyihinduriye ivuge ko isponsoring iyo document imeze cyoya, ntishobora. Tugeramo n'impuhwe ariko bitari impuhwe gusa zo gushaka gutanga impuhwe, n'impuhwe zo gukemura ibibazo. Noneze iyo bitaza kuba gutyo ubu tuba dufite abantu bangahe bishingiye ku kuri, tuba dufite abantu bangahe bicaye muri prison? Tuba tugifite amagana y'ibihumbi bicaye, ariko twe kubera inyungu zo kubaka igihugu cyacu tukavuga ngo ariko ntabwo ari kuteka twabigenza, turashakisha n'uwabaye umunyabyaha n'uwagize ati dushaka uko tumwubaka kugira ngo nawe n'agake afite kubaka igihugu kajya kubona ukabona abantu barayeye, ntabwo nasabye imbabazi, ntabwo nasabye imbabazi cyangwa buriya baturekuye kubera pressure hano. Ukomeje kubigenderaho urajya kwisanga basubiyemo. Niba ari ubuhamya bushakwa kugira ngo tukwereke ko pressure atari ikora akora gutekereza neza, urisanga wasubiyemo, cyangwa se urisanga wasubiye hanze kujya kuzerera kuko nta kindi uzakorayo. Uru Rwanda mureba aho rwavuye, twavanyemo amasomo atuma abantu batadukanda ngo dukandike. Rero uwashaka yacisha make, uwashaka yakora neza agakorana n'abandi, ndetse igihugu cyacu twifuza gukorana n'abandi neza neza. N'abatakiri muri RPF ntabwo nibwira ko kuba batakirimo ari ku mpamvu zimwe kugira ngo ziratandukanye, ariko icyo nabanza nkayera ni ukuvuga ngo rega na mbere hose sinzi abo ngabo bari barimo batakirimo, ntabwo nabwo najya gusobanura buri wese ngo n'ubundi yari arimo atya, ashobora kuba yari arimo acumbitsemo n'ubundi afite izindi ibindi atekereza. Icyo byavugaga ni ukuvuga ngo aba bantu n'ibyo bavuga bari hariya hanze bavuga bazize ntaho bihuriye nabyo, nta n'umwe not a single one wazize ko yakoraga ibintu bizima hanyuma arabizira. Abazwi abo muzi buri wese afite urubanza rufite ibimenyetso, uwo wambwira uwo ari we wese. There is a cynical it gives honor to those who committed genocide in Rwanda. At the same time, the claim is that these are people they must deal with. So, Perezida Kagame yagize ati barakubwira ngo FDR ntikigizwe n'aba bandi bagize uruhare mu bwicanyi, bigizwe n'abakiri bato batagize uruhare muri genocide. Twe rero twafashe icyemezo cyo kutita kuri ibi bivugwa kuko bibera hirya, tukaba ntacyo twabikoraho. Ijwi ryacu ntiryakumvikana, cyakora aha mu gihugu cyacu hari ibyo twashobora. Bashobora guhindura ibintu, bashobora no gusenya bimwe mu byo twiyubakiye, ariko hari kimwe batazageraho, ni uguhindura ubushake bwacu bwo kurengera ibitureba. Kubaka imbaraga n'ubushobozi, kandi ntawe bikwiye gutera ubwoba cyangwa guhungabanya umutekano we. Ndavuga ahandi, ahubwo uhereye no ku baturanyi ukajya n'ahandi,
twifuza umubano mwiza zakora ibishoboka byose kugira ngo uwo mubano uboneke duhereye baturanyi amajyepfo uburasirazuba uburengerazuba ndetse n'amajyaruguru ariko icyo twubakira ubwo bushobozi ni ukugira ngo nyine u Rwanda rugire umutekano ndetse uwo mutekano tuwubakireho dutere imbere ariko noneho no kugira ngo byumvikane ko icyo gihe iterabwoba ryatuzaho twahangana naryo uko bikwiye icyashaka guhungabanya ubusugire bw'igihugu cyacu icyo ari cyo cyose aho cyava hose ubwo bushobozi niko twifuza kubukoresha ntabwo twifuza kubukoresha hanze y'igihugu cyacu tugira uwo dutera ubwoba cyangwa iki cyangwa tugirira nabi oya ahubwo ni ukwirinda icyaduhungabanya ndetse bikanumvikana ko washaka guhungabanya umutekano wacu ubusugire bw'igihugu cyacu bitamugendera neza wako bihenze cyane byamuhenda byamusaba ikiguzi atari yatekereje abaturanyi bacu benshi ariko ni bane gusa kugira ngo abandi bose tumeranye neza usibye wenda nk'umuturanyi umwe gusa kera bari babiri uwa kabiri navuga igihugu cy'amajyepfo Burundi ubu turi mu nzira yo gushaka uko twumvikana ariko ngira ngo ubu twe n'abarundi turashaka kubana nabo kandi bamaze kwerekana iyo nzira natwe turashaka ku Kongo ibibazo twari dufitanye nabo turafatanya kubikemura rwose bemeze neza ntabwo bikiri nka mbere Tanzania nta bibazo twigeze tugirana nabo turakorana nabo neza abaturanyi b'amajyaruguru badufiteho ikibazo n'ubuge nabayeyo nabanye nabo nakoranye nabo nagira ntabwo umbajije neza ngo nkubwire imizi yacyo ntabwo mbisobanukiwe bihagije ariko jyewe nzasakara inzu yanjye kugira ngo ntanyagirwa nzashyiraho imiryango idadiye utanyinjirana ugatwara ibyanjye wanyinjiranye kandi nzagusohokana hanyuma ushyire twizane uwizanye nabi nawe azasubizweyo mu buryo butaruhanyije